hari igihe utekereza ko kurivenjinga ngo ujya guca inyuma umugabo wawe cyangwa umugore wawe kubera ko we yabikoze nawe ukavuga ngo reka njye kumwishyura. Ubu mwishyura se hari sexe ye uba wajyanye, kuba wajyanye iyawe. Ati wumve ngo nta mahoro mfite niyo umugabo wanjye ari kundeba cyane, ati mba mbona yabibonye cyangwa se yarabibonye, ati mba ntekereza ko ashaka kuba yarabibonye ko nabikoze, ati kandi n'ubundi nta kintu byamariye kose nishimye. Atumva ati yarabipanze umunsi wa mbere agira ubwoba ntiyabikora, nyuma aza kongera kubipanga noneho arabikora. Ariko arambwira ngo kuva igihe yubakiye urugo ngo yari yarabwiye Imana ko niramuka ibahaye umugisha mu rugo izagera imugirira imbabazi ikemura ibibazo biri mu rugo. Ariko mubwira ngo bimubera isomo n'ubundi bwose ntazongere. Mwabagore mwe nubwo mutabimenya, gusambana uri mu rugo rwawe, uri mu rugo Imana yaguhaye, bitera umwaku n'ukuri, bikurura ibibazo mu rugo. Nongeye kubasuhuza mwebwe mwese mukurikiye Dede TV show. Ndasuhuza abari Burasirazuba, Iburengerazuba, Amajyepfo n'Amajyaruguru, impande zose z'igihugu cy'u Rwanda. Ndasuhuza abantu mutuye mu mujyi wa Kigali, nkunda kubabwira murabizi maximum respect kwa kundi kwacu. Hanyuma abantu abahasira bo mu ntara, abantu muhasoringa ngo muri mu ntara, ngo mubayeho nk'abantu babi Kigali kandi muri mu ntara, namwe maximum respect. Impamvu mubona ameze gutya, ndi gukora video ndi kwihuta ngiye ku kazi, niyo mpamvu muri kubona ndi kwambara amaherena, ndi kugira ibiki. Ariko hari mbonye umuntu aranyandikiye, mbona ntago nabitindana, mbona sinabitindana. Rero njya ngira abantu baza bakanyandikira bakangisha inama, haba kuri TikTok, haba kuri YouTube cyangwa se kuri Instagram no kuri WhatsApp. Abantu babasha kuba bafite nimero yanjye bakanyandikira bakangisha inama. Uyu nguyu rero we yanyandikiye kuri Instagram sinabibona, ansanga no kuri TikTok sinabibona, ninda kubibona. Noneho yaje kuri YouTube akuraho nimero yanjye, kuri no nimero mba nashyizeho ku kiganiro, and then aranyandikira kuri WhatsApp, arongera cya kibazo agisubiramo nkuko yakinyandikiye. Yarambwiye ngo yabonye abona ibyo nkina, ngo yabonye ibyo nkina abona ndi umuntu wo kwizerwa. Sinzi impamvu nyine yabimbonyemo, ngabona nabasha kumugira inama. Ariko cyane cyane yabikoze akurikije video maze iminsi postinga kuri YouTube, kuko urumva mfataho uduce dutoya nkadushyira no kuri TikTok. Rero yavuye kuri TikTok abonye video yanjye, noneho aza kureba ikiganiro cyose kuri YouTube, arangije niko guhita ashakisha uburyo nyandikira kugira ngo mugire inama. Ndasaba rero tutarakomeza umuntu wese ubona ibiganiro nkora gukora subscribe. Nimba uhuye n'ibiganiro byanjye akenshi muri dashboard hari igihe ndebamo ngasanga abantu benshi bareba video zanjye ntago bigeze bakora subscribe. Please guys, mukore subscribe. Gusa ndashimira Imana aho bigeze, hanyuma ujye unasharinga ibi biganiro, kuko hari igihe mvugamo ibintu ndimo ndaseka. Ubu uyu munsi nibwo nabibonye, hari igihe mvugamo ibintu ndimo ndaseka cyangwa nabigize joke, ariko mu by'ukuri hari abantu bifasha, hari abantu benshi bifite ikintu bimarira. Kuko nk'umuntu wanyandikiye urumva nta handi hantu yabibonye, ni kuri YouTube no kuri TikTok ku gace gatoya nari nashyizeho. Rero umuntu wanyandikiye ni umumama, nakoze iriya video ivuga ngo gusambana bitera umwaku.
noneho anyandikira angisha inama. Rero naje byahise bimpaide ndavuga ngo why not ntajya mvuga kuko abantu benshi bajya banyandikira bakangisha inama pe. Ndavuga kubera iki ntajya nza ngo mbabwire, urumva sinavuga umuntu wari we, ntago navuga amazina ye, ariko nababwira nk'ikintu aba yanyandikiye cyangwa nk'inama aba yangishije kugira ngo dufatanyirize hamwe kumuha inama, kuko nshobora kumugira inama ngiye uko mbyumva, ariko nyamara wowe ufite ubundi buryo cyangwa ufite indi nzira wabinyuzamo kugira ngo ubashe kumusubiza. Sinzi niba ibyo bintu byumvikana. Wowe ufite indi nzira ushobora kubicishamo ikaba ariyo yatubera nziza, kandi wenda nabigumanye ntago icyo gitekerezo yakibona. Sinzi, ndumva ari uko nguko nabisobanura. Rero yagize ati yabanje aranyandikira ngo hello, ndagerageza kubivuga nk'uko mbyibuka, ngo hello, ngo kanizere kumeze neza, ngo rero ngo nabonye video yawe, ngo hanyuma uvuga ngo kuri biriya byo kuvuga ngo umugore usambana cyangwa se umugore uca inyuma umugabo we ngo akurura umwaka mu rugo. Arangije arambwira ngo none njyewe ibyo bintu byambayeho ubwo I think ko yavuze ngo byamubayeho, kuko urumva nuko nguko nayisomye. Arambwira ngo umugabo we yaramucitinze, yamuciye inyuma. Umugabo we amuca inyuma bwa mbere, aramufata, arangije arababara byanga kumushiramo. Umugabo aza kumusaba imbabazi, amwereka ko yamubabariye, ariko mu by'ukuri ngo buri gihe yabitekerezaga, iyo byagarukaga mu bwonko bwe yumvaga amufitiye umubabaro, yumvaga amufitiye, ameze nk'umuntu wamubikiye umujinya. Noneho ngo nyuma biza kongera abimenya ko kuko urumva umugabo we yari yaramusabye imbabazi, byararangiye, baranakomeje ubuzima nk'ibisanzwe. Arangije arongera arabikora, umugabo arongera arabikora, ngacudika n'undi mukobwa, barongera bararyamana. Umugore arabimenya ariko ntiyabivuga, ntiyereka umugabo ko yabimenye, aramwihorera. Ngo akajya nabo anajye no muri telefone ye uko ayigiye. Mumva abantu mubana, nubwo abantu benshi bavuga ngo ntago ari byiza ko umuntu areba muri telefone y'umugabo, ariko nk'abantu muri kumwe, abantu mubana, hari igihe biba ngombwa kuba uyifite, hari igihe bibaho, murabizi ko bibaho, ukaba wanayifasha atariyo target wari ufite, ariko bikaza guhura nuko njye niko nabyumvishe nkurikije uko yabimbwiye, bikaza guhura nuko telefone uyifite, kuko we yambwiye ngo iyo telefone ayifata ngo yaramuhaye amayinite ngo ahamagare. Urumva ugiye guhamagara na password birimo, ababonye message ije hejuru arayisoma yo kuri WhatsApp, asanga ni umukobwa urimo kumusaba amafaranga yo gukuramo y'ikinini cyo gukuramo inda. Aramubwira ati ko wagiye umbwiye ngo uraje unyoherereza amafaranga y'ikinini ukaba utayanyoherereje, kandi amasaha 72 akaba agiye gushira, kubera iki utanyohereza amafaranga aya masaha atarashira? Ese nintwita umwana wawe bizagushimisha? Ese urabona bitazagusenyera? Nuko nguko iyo message ngo yavugaga. Noneho biza kurangira umugore ayibonye. Umugore amaze kuyibona arababara cyane, ababaye ahita abona ko imbabazi wa mugabo yamusabye mbere n'ubwa kabiri nta kintu bimaze, nta kintu azikoza, ababona biraho gutyo gusa. Noneho ikintu uwo mudamu yakoze ngo yafashe umwanzuro ko atari bwongere kubimubwira, ahubwo ari kansoringa. Aravuga ati ubu ngiye gutuza, menyere ko umugabo wanjye ari indaya. Niko ngo we yabifashe, menyere ko umugabo wanjye ari indaya, ngiye kubimenyera. Ariko akamera nk'umuntu wihaye amahoro mu bantu, yaba ari wenyine nyine bikamurya cyane, kandi murabizi ko gucibwa inyuma biraryana, trust me. Kereka
ku bantu bitabayeho, ariko abo byabayeho nagiye mbona ni ikintu cyanga kuva mu bwonko. Iyo wabimenye byanga kukuva mu mutwe. Yambwiye ati ibyo bintu byose umugabo yakoraga nta kibazo na kimwe twize tugira mu rugo, ubuzima bwarakomeje, abana bariga, ati nta kibazo na kimwe twe dufite mu rugo, nta mwaku wigeze uza mu rugo. Ati noneho birangiye rero njyewe nza kumva kugira ngo nkire, kugira ngo nivure, nuko nanjye namuca inyuma. Yambwiye ngo umunsi yarabipanze, umunsi wa mbere agira ubwoba ntiyabikora, nyuma aza kongera kubipanga, noneho arabikora. Ariko arambwira ngo kuva igihe yubakiye urugo, ngo yari yarabwiye Imana ko niramuka ibahaye umugisha mu rugo, niramuka ibahaye kwa kundi urugo ruba rumeze neza, rudafite ibibazo, rutagize ibiki, kubera ko ngo yashatse mbere bakabanza gukubitwa n'ubuzima, ngo ahigiye Imana umugore bwa ngo nuramuka uduhaye ubuzima mu rugo, ubuzima nyabuzima budafitemo ikintu umuntu yakifuza, nuramuka ubikoze nkaramuka ncinya umugabo wanjye, uzabimpanire. Imana irabikora, Imana yacu irumva kandi irakora. Birangiye aza kurivenjinga, arabikora, ashitinga umugabo wenyine amuca inyuma. Noneho hashyizemo akantu kansekeje, aravuga ngo shahu, ngo byaranambabaje, ngo ko ntago nishimye. Yacitinze umugabo ntiyanishimye. Birababaje, birababaje sana. Noneho birangiye ngo niyishima, arataha, abura amahoro. Kuva icyo gihe abikoze yabuze amahoro, kugeza n'izi saha amahoro yanze kugaruka mu rugo. Noneho ahita yandika ngo ku kijyanye n'umwaku rero, ngo umugabo we bahise bamumanura. Tuvuge nimba umugabo yahembwaga 500, baramumanura bamusubiza bamushyira ku 200. Wose umwaku wa mbere. Umwaku wa kabiri, umwana wabo mukuru yagiye gusura abatipe bagenzi be, ngo ni umusoremo, ajya gusura abatipe bagenzi be, arangije ngo harimo abatipe bari kunywa urumogi, barabafata. Aravuga ati umwana wanjye arafunze, umwana wanjye barafunze, umugabo wanjye bamumanuye mu ntera, mbese turi kugenda dusubira hasi. Ati kandi ibyo bintu byatangiye, ati byatangiye aho nakoreye icyo kintu. Sifite imbaraga zibwira umugabo wanjye ikintu nakoze. Ati sinigeze nyurwa, kandi nabikoze nzi ko ngiye kunyurwa, nkamwishyura nkumva ko birangiye. Ati wumve ngo nta mahoro mfite niyo umugabo wanjye ari kundeba cyane. Ati mba mbona yabibonye cyangwa se yarabibonye, ati mba ntekereza ko ashaka kuba yarabibonye ko nabikoze. Ati kandi n'ubundi nta kintu byamariye ko sinishimye. Atumva, ati nagira ngo umbabarire ungire inama. Ati nabibonye, wabivuze, wakoze ikiganiro. Ati ndavuga se uyu muntu yarandebaga. Rero ibintu tuvuga, hari igihe ukora ikiganiro uvuga ati reka mvuge wenda ku bintu njya mbona, ahari wenda hari umuntu wahinduka niyo yaba ari umwe. Ariko biratangaje ko hari igihe umuntu ahita akubwira ati ibi bintu wavuze ni njyewe wavuze. Ati ibi bintu wavuze ni njyewe wavuze. Ati rero atejo bundi umugabo wanjye yarandakariye, ari irindi kosa ryabaye. Ati ndangije mpita ntekereza ko nabyo birimo. Ati kuko yarandakariye anyereka uburakari bwinshi. Ati mpita ntekereza ko nyine nabyo birimo, urumva. Ati ndangije mpita nigira inama yo kwiyahura. Ati nigira inama yo kwiyahura, afata imiti arayinywa. Imiti ntago yigeze yandika neza ngo avuge ngo imiti ni iyi ngiyi yanyweye, ariko
yahise nyine yanditse ko ari imiti yafashe nyinshi imugwa nabi, ajya kwa muganga, ajya mu bitaro baramuvura bayimukuramo, atariko numva nta mahoro na make mfite. We nyine yanyandikiraga anyita mama mahoro kubera ko nyine urumva ajya mbona mu nkovu, we yanyandikiraga anyita amahoro akavuga ati mama mahoro ndagusabye ngira inama, nabonye uri umumama mukuru. Rero hari abantu babona ibintu dukina bagahita batekereza ko dushobora kuba turi abantu bakuru cyane, nyine we abona ndi umuntu mukuru, niyo mpamvu yavuze ati nta wundi muntu uri bubwire ibintu, sinabibwira umuntu tuziranye, ashobora guhita agenda akabibwira umugabo wanjye, reka mbibwire umuntu utanzi ushobora no kubivuga abantu ntibamenye ngo ninde. Atumba bariro ngira inama menye ngo nakora iki, ese ni iki nakora kugira mbone amahoro, ni iki nakora ahubwo kugira ngo n'umwaka uve mu rugo. Atubibaze ko dusigaye tugeze ku rwego rw'uko tubura amafaranga yo guhaha tukaba twanaburara. Rero ahangaha wenda opinion yanjye cyangwa se ngewe icyo nabivugaho, hari igihe utekereza ko kurivenjinga ngo ujya guca inyuma umugabo wawe cyangwa umugore wawe kubera ko we yabikoze, nawe ukavuga ngo reka njye kumwishyura. Ubu umwishyura se hari sexe ye uba wajyanye, kuba wajyanye iyawe uba wajyanye iyawe, ntabwo ujyaniye. Rero kuvuga ngo urajya kumwishyura se ubwo wamwishyura gute? Nta kintu wawe mwese yarabimenye ko wamwishyuye se, ntabwo byashoboka, ntabwo yigeze abimenya ko wari vengeance. Niyo mpamvu rero ikintu kimwe cyo cyangwa navuga nuko wasenga ugasaba Imana imbabazi. Icyo ni icyambere, kuko mu bintu yanditse yavuze yuko hari ahantu ngo yabwiye Imana yuko atazigera na rimwe aciye umugabo, none yarabikoze. Ikintu cyose uvugira munsi y'iri juru kiraba, ikintu cyose promisinze Imana jya ugerageza ugikurikirana ugisohoze, kuko iyo utagikurikiranye ibibazo bikugeraho wowe ugasigara wibaza icyabaye kandi ari wowe wakoze ikosa. Ikintu numva navuga, man, biragoye kumubwira ngo najye gusaba imbabazi umugabo we, biragoye pe, ntababeshye biragoye. Ashobora kujya kuzimusaba bikarangira urugo rusenyutse, kandi ni abantu bakuze. Baza abantu bafite abana umwana ugera aho afungwa, urumva ni umuntu mukuru, ntago ni abantu bakuru. Ngere ari ikintu numva namugiraho inama ni ukumubwira ngo asenge asabe Imana imbabazi, narangiza Imana yo nimubabarira. Njye niko mbyumva, Imana yo nimubabarira bizagenda neza, izagera imugirire imbabazi ikemura ibibazo biri mu rugo. Ariko mubwira ngo bimubere isomo n'ubundi bwose ntazongere. Mwabagore mwe nubwo mutabimenya, gusambana uri mu rugo rwawe, uri mu rugo Imana yaguhaye, bitera umwaka n'ukuri, bikurura ibibazo mu rugo, biba ari umwanda. Njye mvuze uko mbyumva, mfite nuko namubwiye, namusubije kuri WhatsApp, mfite uko namuganirije, mfite n'inama namuhaye, harimo gusenga, gusaba Imana imbabazi, kwihana, kujya imbere y'Imana akihana, ubundi Imana igakura ibibazo mu rugo rwe, uwo mwaka ukava mu rugo rwe. Yazabona ari ngombwa ko asaba umugabo w'imbabazi akabikora, yakumva atari ngombwa akazimusaba abona byamusenyera cyangwa byagira gute akabyihora, ariko agasaba Imana imbabazi. Njye niko mbyumva ku rwanjye ruhande. Hariba namwe murambwira murabyumva gute? Akora iki? Njyewe iyo ni igitekerezo cyanjye. Akora iki? Urabyandika muri komenti. Nimbona harimo komenti nyinshi zimugira inama za nyazo, ko hari igihe ubona komenti ukabona nta nama zirimo, nzamuha. Nimbona harimo komenti za nyazo zifite ikintu zamumarira, nzamuha link y'ikiganiro
mubwire azisome azicishemo amaso comment zanyu, hanyuma wenda zishobora gutabara urugo rwe, sibyo? Zishobora gutabara urugo rwe, birashoboka. So ndabashimiye, Imana ibahe umugisha. Ikintu nabasaba mwabavandimwe, nimba ufite umupartner wawe mureke kurivenjinga nta kintu bimaze kwishyura umuntu, kumva ko umuntu yaguhemukiye nawe urakora ikindi kintu kibi kugira ngo uyishyure. Hari igihe ari wowe ubigwamo kandi ngo ari we wagiye ngo kwishyura umuntu, sibyo? Musenge Imana, muhamagare Imana, mushake mu maso y'Imana, Imana izajya ibiyereka. So ndabashimiye cyane, Imana ibahe umugisha. Bye.